Keleba. Nothing to be helped. Igihe kibaye kirekire. Turi mu buretwa. Ibabwirye neza waririmbye neza ugatahira icyo
kumenya ko icyubahiro cy'Uwiteka cyamanutse kandi kiri bukore imirimo itangaje. Ntabwo Imana ijya imanuka nubona hari presence y'Imana, ntukagire ngo biragenda gutyo gusa, ntibirangira gutyo, haba hari imirimo Imana iri gukora mu bera bayo. Amena. Maze kumenya ko ari igihe tuzaganira ari igihe umugabura w'ijambo ry'uyu munsi, nasenze Imana ndagerageza ndasenga Imana kugira ngo impe icyo nganira namwe ejo. Imana impamagara nako sejo nari nyamaranye n'iminsi, ibyo numvaga nashakaga ko twaganira nk'ubwoko tuba turi abashumba, umuntu yumva yakwigisha kuri iki, kuko tuba twarahawe uburyo turi abarimu banyu duciwemo n'umwuka wera. Umuntu akumva nakwigisha kuri iki, nakora iki n'iki, nkumva nibyo nshaka kandi maze iminsi mbitekereza. Ejo ntegura ibyo numvaga kwaganiramo. Ngeze mu ijoro ngira ngo na Bishop ntigeze amenya igihe nabyukiye, nka saa 11 ndikamo njya mu cyumba cy'amasengesho kugira ngo ndebe uburyo cy'irya jambo, ariko n'ejo ndi gutegura ariko naraburaga nkabura, nkumva sindimo, nkumva network wapi, ngategura nkumva wapi, nabiteguye mfite amagambo ariko nkabura amavuta yayo. Ndagenda nkaririra no mu ijoro ndirira Imana ni ibiki, ko numva nta cyaha afite ku mutima wanjye cyatuma ndasabana nawe. Ariko Imana ni umukozi w'umuhanga. Mu gitondo nkanguye saa 11 ndagenda mu cyumba cy'amasengesho, Imana irampindurira ibu butumwa bwayo. Uyu munsi maze kubona ibintu byabaye n'amagambo Imana yagiye ituma, niho nahise menya icyo Imana yashakaga, niho nahise mbona ubutumwa yampaye, niho nahise mbona icyo yashakaga kuri noterane. Kuko hari igihe wumva wavuga wakwigisha kuri iki, ariko Imana yo mu ijuru hari igihe iba yamanuye imbabazi zayo. Imana yo mu ijuru hari igihe iba ari mu gihe cyayo cyo kugirira neza ubwoko bwayo. Rero ngiye kubabwira ubuhanuzi nahawe bwayo. N'ubuhanuzi navuze se turi mu kwezi k'ubuhanuzi nkurikije ibyabayeho kuva Rosezi. Rosezi ni hamwe twatangiraga amasengesho. Rosezi ni ibyumweru byose byakurikiye. Ni ukuvuga ngo nahise mbyibaza, turi mu kwezi k'ubuhanuzi, turi mu gihembwe se cy'ubuhanuzi cy'umwenda sinakimenya kuko hari imbere, ariko ndavuga ku byo tugezemo. Sinzi ko ari ukwezi k'ubuhanuzi, sinzi ko ari igihembwe cyane, ariko icyo nzi cyo Imana irashaka kugira neza ubwoko bwayo. Dusome ijambo ry'Imana ndababwira mesaje yampaye. Hagire usomera. Mu gitabo cy'Abami ba mbere ibice 20 duhere ku murongo wa mbere tugeze ku murongo w'umunani hanyuma dusome n'uwa 13. Imana ibagire neza, mbabwira ubutumwa Imana yampaye. Reka dusome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Benihadadi umwami w'i Siriya yendereza Ahabu. Buke Benihadadi umwami w'i Siriya ateranya ingabo ze zose, yari kumwe n'abandi bami 32 bari bafite amafarashi n'amagare, nuko atera i Samariya arahagota araharwanya. Benihadadi atuma intumwa kuri Ahabu umwami w'Abisirayeli
aho yari ari mu murwa ziramubwira ziti Benihadadi yadutumye ngo ifeza zawe n'izahabu zawe nibye ndetse n'abagore bawe n'abana bawe baruta abandi ubwiza ngo nabo nabi. Umwami w'Abisirayeli aramusubiza ati ibuka uvuze mwami nyagasani n'uwawe n'ibyo mfite byose. Bukeye intumwa ziragaruka ziravuga ziti Benihadadi avuze ngo yagutumyeho intumwa agira ngo umuhe ifeza n'izahabu n'abagore bawe n'abana bawe ngo ejo nk'iki gihe azohereza abagaragu b'iwawe basake mu nzu yawe no mu mazu y'abagaragu bawe icyo bazahabona kikunezeza cyose bazakenda bakizane. Maze umwami w'Abisirayeli atumira abatware bo mu gihugu cye bose arababwira ati namwe nimwumve murebe uko uwo mugabo dushaka nk'urwenzo dore yari yantumyeho ngo muhe abagore banjye n'abana banjye n'ifeza n'izahabu byanjye simbimwima. Nuko abatwara n'abantu bose baramubwira bati ntumwumvire wanjye. Murongo wa 13 uwo mwanya haza umuhanuzi asanga ha umwami w'Abisirayeli aramubwira ati Uwiteka aravuze ngo nturebe ziriya ngabo zose uburyo ari nyinshi uyu munsi ndazikugabiza menye ko ni Uwiteka. Amen. Haleluya. Nukamara Imana yacu amashyi. Nababwiye ngo ni ijambo ry'ubuhanuzi sinjiranye ubwoko bw'Imana kandi zasahuye ibintu byinshi byo kuzigirira neza byo kubamara umubabaro byo kubanezereza byose yarinjiye yarasahuye. Ariko uyu munsi yambwiye ngo ni umunsi wa kugaruza ibyo Benihadadi yanyaze byose tubigarurize ubwoko bwiwe. Niyo mesaje ni umunsi wa kugaruza no wa kugaruza ibyo Benihadadi yanyaze. Aleva skileva de pai Benihadadi yatumye ku mwami w'Abisirayeli nabyumvise aramubwira ati ibintu byiza byose ndashaka ifeza zawe ndashaka izahabu zawe abana bawe baruta abandi kuba beza n'abanjye n'abagore bawe beza bagukunda n'abanjye kubera imbaraga yari afite kubera yamutinyaga aravuga ati nyagasani bibuka ushaka bibuka uvuze byose n'ibyawe. Ariko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo abagaragu be bamaze kumubwira ati yabyemeye arabiguhaye arabaguhaye yumva ntibihagije aravuga ati ariko nibyo byonyine ati subira mumubwira noneho yumva agiye kubatuma murebe iwe no mu mazu y'abagaragu be murebe ikintu cyose kibasha kumuhesha amahoro murebe ikintu cyose cyamunezereza maze nacyo ngo mugitware. Uko ni kwa Satani atugenze Satani yinjiye iwawe aranyaga aza anyaga ubutunzi bwawe bugenda uburebe urangije ukibaza ko ari ibihe n'ibihe bibi n'ibihe hari krise n'ibihe ariko ndakumenyesha ko atari ibihe kuko hari abandi bafite ubutunzi kandi ubwabo si bwo bwatanzwe ngo bugende ni Satani ni Benihadadi yinjiye iwawe kugira ngo akubabaze. Amaze kugera ku butunzi bwawe aravuga ati iki nicyo ari kukihanganira ubuzima arimo
uragenda bumushimisha aragenda bwakira aragenda bwemera ariko iyagabuta kuri ubu buzima afite ubwo biba bivuga iki wamaze kwakira wamaze kwemera situation urimo arangije aravuga ati ariko ibi ndabona bitari kumubabaza cyane reka nkore no ku mugabo cyangwa nkore no ku mugore nabo urugo babura amahoro amubuza amahoro ku buryo atazajya asinzira n'ibyo afite atabisinziramo ibyo abona urabyihanganiye kuko gusenya ni bibi kuko yaba ari byiza aha harimo abari ababa barataye bakomoka baragiye kubera ubuzima barimo batewe na Benihadadi barabyakiriye barabyemeye barabibanye nk'ubuzima bemeye ariko ndagira ngo nkubwire ntabwo ubwo buzima ntabwo ari ubwawe ntabwo ari uko Imana ishaka kubaho irashaka kugira urugo rw'amahoro irashaka kugira umunezero iwawe ibyo bindi ni ibya Satani ntabwo ari Imana izana amacakubiri cyangwa umwiryane mu mafamiye ni Satani abikora ariko nabyo waratuje warabyemeye arangije ati no icyo nacyo ndabona ntacyo kimutwaye kuko ntari buhaguruke ndabona adahaguruka da nashatse ko yahaguruka nashatse ko yasenya none ndabona adasenya arangije agera no mu bana abo abuze ubwenge abo aha comportement zitari zo kugira ngo urushirizeho kugenda ubabara kugira ngo urushirizeho kumva wana pasuka n'umutima urushirizeho gukanda abana nabyo uracyabisengera arangije aravuga ati ariko buriya n'uwamukora ku mubiri buriya biramuhaye birahagije n'uwakora ku mubiri nibyo nabyo n'umubiri ugakorwaho nkazana indwara z'amayoberana nkazana indwara zitwa ko zidakira ukakira ko iyo ndwara idakira kandi mu ijuru dufite Imana ishobora byose ikiza indwara zose n'ubumuga bwose ariko ukabyakira uti ntibikira umutima ntukira diyabete ntikira iki n'iki ntigikira ukakira ubwo buzima bwo kubaho nabi nyamara gusenga Imana no kuyizera bituma twanga ibibi kandi Imana ikadukiza kuko ari umukiza wa bene amen turabyakira urebye abantu bakiriye indwara batakirirwa banazisengera bumva ari ubuzima bwabo bumva ariko bagomba kubaho bakabyakira mu mitima yabo ni benshi bari muri noteraniro si uko Imana yacu idakiza ahubwo tumenye imbaraga ziri muri yo tumenye n'imbaraga yaduhaye kugira ngo tuzikoreshe izo yakoreye mu mwana wayo nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira muri Efeso tumenye imbaraga tumenye ubwinshi bw'imbaraga zayo tumenye n'ibyo twiringizwa n'iyaduhamagaye haleluya hari ibyo twiringizwa n'Imana mu byo twiringizwa n'Imana harimo kugirirwa neza nayo harimo no gukizwa nayo harimo no kumarwa agahinda n'imibabaro Satani irinjira abadayimoni barasira ibanga bakava kuri uyu bakajya kuri uyu kugira ngo ubure amahoro iwawe tu
yararwaye umugabo ararwaye umwana ararwaye kiriya ibi nibi mbese yarinjiye kandi uko kwinjira yakwinjirira mu burwayi yakwinjirira hariho hose arasahura iby'ubwiza iby'ubutunzi bwawe arasahura ibikunezereza byose uziko bibabaje umuntu akaruha imyaka yose yagera kucyo nibura mu gihe cyo kuruhuka satani agahaguruka akakubuza amaryo mu gihe watangira kwinjoyinga mu bisanzwe murabizi turaziranye kereka bavukiye aheza nyine bo hano ariko murabizi muri za 2020 ningahe kwe meshi twari turi kuri tekere nimubizi twabayeho mu buzima dukurira ahantu dukurira mu miryango igiye ifite ukundi bayeho ariko kutari kwiza nyine dupfundikanye ugira imana imana ikugirira neza iguha kwishakira gushaka ibyawe iguha kubona iguha umugisha ubwo umugisha kenshi uko iwuzana uza n'imyaka igenda za 40 iyo urebye neza za 40 za 30 ninga za 40 bakandagiye muri 40 barangiza ubu bari gutinya isukari bari gutinya inyama babawujije ibintu byinshi ni ibintu bikomeye cyane usibye bishop yabyanze nirirwa rwana nawe ku isukari ariko yarananiye ariko yaravuze we ngo azayiwa ngo yayibonye Amém? Amém. Ufa! No curicó será que eu vou abrir? Quase eu quis.
byanyu iyo tubiriye cyangwa tubifashe dushimye n'ikibi tugikuramo kubwiyo imbaraga zima ariko twebwe Satani yarakwirukankanye ibintu byose byose ngo ni bibi umunyu ni mubi amavuta ni mabi amata ni mabi isukari ni mbi inyama ni mbi icyiza ni iki ni ibintu bitagira amavuta ni ibintu bita ibyo bintu murabyumva ibyo bintu murumva ubwo buzima ngo dukunde turambe da turaramira hehe turya nabi turaramira he cyangwa ubwo buzima turamiramo ni ubuhe bubishi ibyo byose n'iterabwoba rya Beni Hadadi n'iterabwoba ryiwe ariko Imana ishaka ko tubaho neza ishaka ko tugira ubuzima buzira umuze nubwo aduteza indwara ariko Imana yo si umugambi wayo Basigaye basabiriza babateka mutwe
Você vai do sabiá samitar daquilo. Na hora muda o mundo na hora. A mano para soho caria. Vaga muda na mano para cavasão. O mundo a sabiá na água a ruimar. A água a ribio o que via que tu vivia mano tu cabia engenhar. A água que o meu morito caiu que a água tu não conseguiu imar na carne mano que é o cuzamuna. Mulher, por favor, e
kwegera umuvumo ku Mana nta buhanuzi bw'Imana bugurwa ntabwo bugurwa Imana yaduhereye ubuntu dutangira ubundi
haya byari bifite ijambo natwe twaremeye twaracyakiriye ariko uyu munsi tugiye kubihagurukana haleluya tugiye kubihagurukana tugiye kubihingukirana tikelevada haya sgeri tugiye kubihingukirana natwe tubihabye. Não, tu já tinha o fitima. Amém. Não é Satan, higa, vija na matou. Arquatas em guaras da somarute. Cuberiches. Pugomba curama tu gacorimana yacho. Amém. O reino de que cujão. De que cujão. Maria tu guilhou. Isogao. O que tu se leva? Isogao. O único que não é o que? Não é o que? O mundo é esse. A leve, vive o satani. A leve, vive o benhadadi. Nava quare. Nava cozi. Vanhas. O mundo é esse na sure iwi. O suru mubiwawe. O suru rubarwawe. Usura abana bawe, usura umugabo wawe, usura aho ukorera ngo business zarapfuye nakubwiye ngo ibyo binye bikubwiye. Zarapfuye se nta nzima zihari. Nta nzima zihari mu nzima. Zo zapfuye uzibonere. None se data ntiyatwemeye umugisha. Akatubwira ngo
azahumukisha imirimo y'amaboko yacu byavuye byonyine bitagenda bifite umwuka wera aratwereka batijya hano tujya mu bindi reba reba ibyo byapfuye sura hanyuma ubireba ibyo byapfuye ni Benihadadi n'ingabo ze ariko ubuhanuzi bw'iki gitondo burakubwiye ngo wowe ushobora kubibara uti nibi ngo reba umurebe n'ingabo ze ubwishi bwazo ariko irakubwiye ngo ntuzongera kumbura ukundi ubureba aka kanya tugiye guhanura tugiye kugarura ibyacu Benihadadi yanyaze umunezero yanyaze amahoro yanyaze ubuzima yanyaze urubyaro yanyaze amahoro yo mu rugo yanyaze ibyishimo byo mu rugo yakunyaze ibintu we n'ibyo utabwira abantu yarabikunyaze n'ibyo mwibanga yarabikunyaze ariko uyu munsi itangazo riravuze izo ngabo ntuzongera kuzibona ukundi gipange sawasawa ukuntu tugiye kugarura umuntu wese afate pozisiyo yiwe agenda adategwa agenda adafite ubwoba anyage atore iki atore n'iki atore n'iki utore akazi utore bizinesi zigenda utore amafaranga utore amahoro utore umunezero utore umugabo muzima utore umugore muzima ye reka nkababwire ibintu ni ubupfu kutaba kubatazi imbaraga z'umusaraba ariko birimo imbaraga kubazibanga cyane no kugaruza ibyacu ntabwo hagenda abanyabwoba yego papa
Vazo mwira mnyanga ngo banza ushira ubwoba kwatsa banza ushira ubwoba. Tugiye gutera nkuko umuhanuzi yavuze. Haleluya. Kandi ku ijambo ry'Imana ryavuze ngo tugiye kwinjira mu rugero rw'abami 30 ndetse na mihana na beni hadadi wa. Ariko tumanuka ijambo ry'uwite ku mwami nyine. Kandi tugiye tugiye kugarura ibyacu satani yafashe. Ibyo twumvaga bose twaremeye byararangiye umunyamaboko wifite. Uyu munsi Imana yahinduye umuvuno mu muryango wa Bina. Tugiye kumanuka turi ingabo nkeya. Tugiye kwinjira mu rugero rw'ingabo nyinshi. Ariko nta kindi twishingikirijeho n'Imana ivuganye natwe. Umwami aravuga ngo manuka ubatere n'abakugabije. Haleluya, haleluya, haleluya. Reka mbabwire akantu kamwe tugiye guhagararaho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubundi ingabo nyinshi zingana gutyo ukaba muri ingabo nkeya ubundi birabujijwe nta musirikare ufata abasirikare bake ngo ajye ku rugamba rw'ingabo nyinshi afite n'umuyobozi mukuru yahitamo kubona n'amanyota yose kuko ati umuswa muri n'umusirikare wabamarishije ariko hejuru y'abakamanda bose hari kamanda mukuru ni nako yabwiye gitwiro navuga ati wowe ibyo abo umanukanye ni ntwaro mutwaye uramara kubita nashoboka ariko ubu umuntu ngiye kugabye ndakugaba imbere haleluya mwari muziki Imana ivuganye nawe tujye kutugaba imbere muri urugero rw'abo bagome haleluya haleluya ndagira mushira ubwoba rero nigeze kubaza umuntu umwe wakoze ibintu bya gikomando ndabona mbwira ukuntu usimbuka ahantu harehare nka metero 12 ukakubita hasi igufa ntiricike amavi ntakonyoke aravuga ati wowe iyo wateguye gusimbuka urabanza ukiyoroshya ukijyamo agapapuro cyangwa agashashi harabamanukana n'ibiro 600 turakugenda kabuta reka nkubwire iyoroshye mbwira mugenzi ngo iyoroshye kwiyoroshya rero urava mu mubiri ugiye mu mwuka haleluya sigo iby'umubiri araremereye ibyo mu mwuka biroroshye urabasupure uragenda vuba urihuta uracacira urafata uramenagura uratwika urasenya urarimbura uratura mu mwuka byose birashoboka hare hare urahasimbuka uwiteka umwami nyiri ibihe etayamanongo na tayime turagushimiye kuri komanda mukuru urakoze kuri Imana ivuga ijambo kandi ukariherekeza waravuze ngo tugabye imbere tuzahora tunesha waravuze ngo kandi uvuze tukumva tukumvira tuzarya ibisiza byo mu gihugu uvuze ko ugiye kutugabiza ibyo satani yari yaradutwaye ugiye kubigarura kandi ubitugaruje ugashe amaboko yacu turasenze twinjiye mu butware twinjiye mu cyubahiro niwe watubwiye ngo muri Imana muri abana b'isumba byose twinjiye mu mavuta ya papa twinjiye mu mbaraga za papa twinjiye mu kubaho kw'Imana ubuzima bwacu twinjiye mu mbaraga zidasanzwe kuko iyatubyaye ari Imana y'inyamahoro ari Imana y'inyamaboko ari Imana itagira ikirari turinjiye mu izina rya Yesu Kristo twinjiye mu rugero rw'abazimu n'abadayimoni n'imbaraga mbi zose satani wadutwaye ibyacu ibitunezeza ibyaduhesha amahoro mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu Kristo sengiye ubwoko bwawe nibushira ubwoba nibushira amanga nibumanuke nibwinjire mu rugerero nirusahure nirwongere bwacu ubwo satani yari yaratwaye kandi tubyemerewe hari ibyo twemerewe n'Imana hari ibyo twahawe n'Imana ubuzima ni ubw'Imana kubaho neza ni iby'Imana kurya ibintu byose atike monde tarava turinjira mu magufa turinjira mu mitsi turinjira mu nyama turakuramo umugera wose turakuramo virusi yari yose turakuramo bakteri iyari yo yose ikivu yanga ubuzima ikivu yanga amagufa inyama n'imisokoro n'amaraso ndetse no mu mutima izo mbaraga turazirekurana izo mbaraga tuzihinduza turakuramo ibyangiza turacececesa amajwi y'ubucantege imbaraga rusange y'umwami wa satani nitwe bazima nibabe bazima nibabe bazima nibabe bazima nibakugira ubwereza nibarihabwe n'ubuzima nibakubatse bagushima guhimbaza barye baryohewe haleluya bahagurukira bahagarare mekunde bahamagare mu bitabe basobanuze basobanurire wabari imana bakubera ubwo babasabiye n'abasengeye binjira mu magufa n'imisokoro nanugirire neza ubwoko bwawe umubiri uragora umubiri uraremera umubiri urarusha uzana akaga uzana amakuba uzana ibyago uzana amajune ndetse n'amaganya imbaraga zose zivuye hanga umubiri turazifashe
tuzira shikuzimo turanetralije tukubise hasi ibyiza byose amahoro menshi amafaranga icyubahiro gukomera akazi imirimo imibereho imikorere nibize nibize nibyacu nibyacu kuri mitwe turi imirizo tuzabakeye tuzabakene izina rya Yesu tuzagira neza bakudaha kwizera kandi n'ijambo ryawe ry'ukuri kuko rikora nirikora n'uyu munsi none urakoze urakarama urakoze ugize neza ijambo ryawe riherekeje kandi ijambo ry'ubuhanuzi nirikora imirimo ikomeye natwe ducishwe bugufi no kuva dushyize mu mwuka ngo twinjire mu bushake bwawe kandi dusingire ibyo Kristo wadufatiye kuko utsinze abame utsinze abaperezida utsinze imyuka mibi utsinze Beni Hadadi n'abami n'ibihugu mirongo inga aba bami benshi cyane izo ngabo nubwo ari nyinshi ibitubaze ngo byari binini ariko urabirangije kandi urabitsinze duhagurukanye intsinzi turahagaze turebye tubwiye ahari hafi n'abari kure yuko uri Imana igira neza uri Imana ihindura amateka uri Imana ihindura ikomeye ko hino byoroshye kuko wakwiza ukoze imbyino turagushimiye tugukomeye amashyi tugukura ibwatsi tugushimira kuko ibyo dukoreye kandi urabikoze kandi urabigaragaje kuva umunsi witwa mbese umeze neza Amen. Ubwire ngo akire ubuhanuzi mu izina rya Yesu uko niko twagiye twakira ibintu bamwe bagira ngo ni amagambo Imana igahindura amateka igakora imirimo tuyikomere amashyi manishije nagira ngo tukureka ngo utahe ntabwo twakureka ngo usubire mu rugo kandi ukeneye kwakira Yesu agahindura ubuzima bwawe Yesu agahindura imibereho yawe zamura ikiganza tugusengere Imana iguhe umugisha rwose kuko uzukizamure witinya haguruka ndetse haguruka ubwo ni ubuhamya bwawe utanze kugeneye kwakira Yesu muri iteraniro tera intambwe uzi imbere tugufashe wakire Yesu aho uhicaye aho uhaba barashima ibizima bine n'abakuru makumyabiri na bane barimo barakomera amashyi mu ijuru aho tutareba bifatanyije natwe kubakira nimuze ni karibu Imana ibahe umugisha tukomere Imana amashyi bene data natwe twishimane nabo twakire bene data baje kwakira umwami n'umukiza Imana ibahe umugisha tambuka nawe wino rwose we gukererwa mwanya n'uwawe isahani yawe igihe ni icyawe cyo kwakira umwami n'umukiza wawe ndagira ngo tujye gusenga Imana tubasengere mu nyemere twongere dukomere Imana amashyi tuduhaye bene data ngiye kubasengera Imana ariko mumaze kwatura impamvu tubasaba kwatura ni ukugira ngo namwe mwereke Imana ko ibyo musaba mubishaka mubikunze kandi mubyumva nk'uko mwumvise ijambo ry'Imana Imana yiteguye kubabera Imana Yesu yiteguye kubabera umukiza ndagira ngo uzamure ikiganza cy'iburyo maze ubwire amagambo uyasubire vuga ngo mwami Imana duhagaze imbere yawe dutsinzwe n'urubanza kw'ibyaha twakoze tuje kwihana utubabarire twizeye igitambo watanze cyo ku musaraba twakiriye agakiza amazina yacu uyandike mu gitabo cy'ubugingo kandi uhereye umunsi tubaye abana bawe tuzagukorera tuzabana nawe uturinde gusubira inyuma udufashe kandi dukomeze mu izina rya Yesu Amen. Dufatanye kubasengera. Data turagushimye. Turaguhimbaje muri uyu mwanya mwiza. Tugushimiye ijambo ryawe ko ari rizima. Tugushimiye ko iyo rimanutse ntabwo risubirayo bityo. Ryagize imbaraga biragaragara. Ryagize ubushobozi biragaragara. Turasengera bene data bakwakiriye n'abashiki bacu. Mwuka wera abeze. Mbaraga z'Imana zibakure ikibi. Turacyaka kuri minyururu. Turacyaka kuri ngoyi za rimwe bafashe imitima ibyaha bagenderaga uko ingana kose uyu munsi wa none tubatandukanije nabyo mbaraga za satani turazohereye nyuka mibi turayohereye mu izina rya Yesu ubane nabo ubagirire neza ubayobore mazina yabo yandikwe
mu gitabo cy'ubugingo kandi umwuka w'Imana abarinde gusubira inyuma. Urakoze Mana, turagushimiye, tugukomeye amashyi ku izina rya Kristo Yesu. Amen. Munyure muri iyi nzira, abo bene Data bagiye kubafasha babaganirize mubone kugaruka. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Reka dukomere Imana amashyi, turambure ibiganza kuri Mama Bishop, tubwire Imana imuhe umugisha. Quando eu não